Wayitegereje neza? Nayibonye. Wayishimye, nta kibazo? Nziza cyane. Wayikunze? Ahubwo ijipe nabivuyemo rwose, zitwara. Ijipo iyi ngiyi nta kibazo. Iyi niyo sawa. Wowe ngaho umbwira rero. Ah, mudamu yakunze imodoka kabisa. Yayikunze. Ntabwo muhenda ariko. Kubera ko yayikunze. None ubwo iyo yangase? Iyo yanga nyine ubwo urumva, Ariko ariko burya- kuba yayikunze rwose igiye kubaha neza ntari 14 z'amanyarwanda. 13. Zibumbe. Kubera ko yayikunze. None Cyane. iyo yanga ari kunca miliyoni. Ariko uyu mudamu wagomba kugenda mu modoka nk'iyi, iyo yakunze ni iyo nyine. Rega ni nziza, reka tuyishyure tuyigure. Louis, ngiye guha miliyoni 7. 6. Wari washyizeho n'akantu bakagabanyije. Oya, 6. Okay, ntacyo, reka ngiye nkukurireho nk'umuntu bitewe n'uko mbona umugore wawe yakunze imodoka, nawe tuziranye. Ngiye kuguciraho amafaranga miliyoni 2.5, usigare umpereza miliyoni 10 n'amafaranga 500, point finish, ntabwo njya hasi. Cyangwa se yishyuye tuyigure. miliyoni 10 n'ibihumbi 500. Ni amafaranga make cyane kuri wowe. Oya. Ishyure. Mudamu Kamubwire yakunze se. imodoka. Nanjye icyagushimisha nicyo kinshimisha, nirinze icyakubabaza, ndayishyura. Tujye tuyitwara. Turitwara nyine wowe. Genda ukontorore imodoka, urebe ihoni ryayo, urebe amatara, urebe salon yayo, hanyuma uze umbwire Iyi twishyure. modoka ni nziza, ndabizi, arayikunda rega. Okay, wowe mva nkubwire, ubu none aha ngaha rero nta cash mfite, amafaranga cash ntayo mfite. Ntabwo ideni. Oya, wowe icyo ugiye gukora, ugiye kunkodesha ku ntaki zonyine. Umpe ku ntaki tuyitahane, none ndaza kubwira umugore ko tuzaza gufata imodoka. Urampa angahe? Ku ntaki ndaguha 5000. Ndashaka 10. Wowe ndaguha 5000, ahubwo ugira vuba ataraza. Abazana ubwo ngubwo nyine ni gahunda, ni yacu babiri. Wibika ibyo 5000 ataraza ahubwo. Kambike kano gasheke. Inamaze kwishyura kera, namuhaye agasheke hano Ah, ka miliyoni. akabitse agasheke. Yayibitse ahubwo. Twarangizanyije, ahubwo mutware imodoka yanyu. Oya Ruyi, ntabwo imodoka twishyura. Twatwara se? Mwitware. Chérie, permis yanjye iri kuri polisi, imodoka nta nubwo yogeje, reka bashake umunamba aze kuyoza, urumva? Dushobora kujya mu muhanda itanogeje, polisi bakadufata n'imodoka irasa nabi. Mfite umukozi ayoza, nta kibazo. Yaje kuyoza. Ejo muzaze. Tuzagaruka kuyitora. Na permis ndabona yayizanye. Sawa. Chérie. Aho mugenda amahoro. Umva chérie, njye ndashaka kugushimisha muri iyi minsi, ukareba ukuntu ngukunda. Chérie, mukire vuba ariko. Chérie, Karame. ugerageze rero iriya modoka uyizane hakiri kare, sibyo? Ibyo nta kibazo, twabirangije rwose. Umfashe pe, kuko amagambo y'abagore bo muri karitsiye ndayazi. Gute se? Abuze amagambo birirwa bavuga ukuntu ngo turi abakire, tukabona n'akamodoka dufite. Reka, ntabwo wabeshye, turi abakire. Babarira, ndashaka kubacecekesha. Niyo mpamvu twayiguze imodoka, tugomba kuyizana. Uzayizane. Bakabibona. Rwose maze mbapfundikire iminwa yabo. Ushinzwe urazi uzabuza abantu kuvuga. Ndashaka kubacecekesha nkabapfundikiza iminwa yabo. Oya, ahubwo chérie, gira gutya nkwereke. Urabona uzajya ufata ako kanya bifunge gasambusa, hagira umugore uguhamagara ugahita ushyira ukakamera. Nkabasuzugura. Ubundi ni gake gake gake. Chérie, twe turi abakire, niyo mpamvu ushaka ko tubafunga. Cyane. Oya, njyewe ndi umuntu w'umugabo. Eh? Njyewe rugagi ndi umuntu w'umugabo kabisa, ntabwo ibyo ngibyo njya mbijyamo. Amafaranga yawe ndayaguha, ariko ubu ubona uturi 10 wampaye n'akaro kamwe k'agahunga, ibyo byananira kubyishyura. Ndaje, amafaranga yawe ndayaguha. Njya na Dubayi bakampa imodoka 15, nkataha mu Rwanda nkazazishyura. Ndaje mu kanya nyaguhe, ntugire ikibazo. Ay, ibintu birahari wanjye nta. Yego. Wenda kwishyura, ngomba kukwishyura. Oya, nta kibazo. Akira vugana na Angel. Angel, vugana n'uyu mucuruzi. Angel, telefone yatangiye gusona ryari? Noneho genda mu cyayi na za sandwich kandi muzirye, kandi mumenye mutazatsinda. Yego, urabyumva? Allô? Oya, njye ndashaka 600,000. 600 atabonetse ntabwo naguha ikibanza cyanjye. Oya, ntugire ikibazo. Ndakongeraho santimetero 80, ariko mbone amafaranga 600,000 cash. Oya, nta bindi, njye ndashaka amafaranga 600,000. Oya, ndaje rwose. Bite? Yego rwose. Iriya modoka arahari? Gasongo. Oya, Ruyi. Yahahoze kabisa, yarahari kare. Arahari? Arahari. Umuntu atari mu modoka se? Oya, yarahari, yahoze ari hafi kuko kare twari turi kumwe. Sawa, reka ngende ndebe ko arimo. Ruyi. Salam. Muraho? Meze neza. Yego. Arayite. Ndaho. Ruyi, ejo twaje hano na madamu turagushaka turakubona. Ejo? Ejo twaje hano. Kontaki yanjye iri hehe? Kontaki? Kontaki se? Nibagiwe mu rugo ku meza. None se uje kwenda icyo utayiza gikuko? Subirayo ahubwo ugira vuba. Agorora nawe rwose uranzitse. Oya, ntugire ikibazo, nanagushakaga ariko. Nagushaka kabisa. Urashakira ibiki se kandi? Ni iki? Madamu yandaje ku ijoro. Iyi modoka ngo arayishaka byataye. Yayikunze. Ni nayo mpamvu rero narinje kugira ngo tuvugane, nkwishyure nyitware. Yayikunze madamu? Cyane. Ntabwo nasinziriye. Yambe. Ndashaka miliyoni 7 gusa. Siruyi. Si menshi. Miliyoni 7 uraba umezi. Oya. Imodoka narayibonye, wabonye ko itanywa, nta stress. Urazi? Njye banyita Rugagi aka Santiago, ntabwo nikoraho. Tuwanjye kandi amafaranga nakangari ayo ndayaguha. Urayafite? Njyewe ndayaguha. Okay. Ntacyo. Ahubwo uzi n'ikindi, ubu ntabwo mfite cash, ariko hari umuntu uherutse kunyereza amayero 20,000 mu cyumweru kimwe arabangezeho. Uwampa imodoka nyitware. Wowe uyifite? Nyuma y'icyumweru ndaba nkwishyuye. Oya. Aya matelefone ntabwo nyiyizera, ama message ayo ngayo. Ubu ngubu ndashaka amafaranga cash. Nakubwiye ko njyewe Rugagi aka Santiago ntabwo nikoraho, amafaranga iwanjye siri, ariko reka nkubwire ikindi. Ibyiza imodoka yikodesha icyumweru. Icyumweru? Icyumweru kimwe. Hajya ubwo si iminsi 7 ra? Turebe. 7 okay, ntacyo. Ngiye kuyaguca rero. Nta kibazo, njye nakubwiye ko amafaranga nayabuze. Bampa 210,000 y'amanyarwanda. Ruyi. Kumpenze? Reka reka. Imodoka agaciro kayo uri ukabona se ntuyibona? Oya, ntugire ikibazo. Kajya ku cyuma yakuzaniye amafaranga. Kashi ndazikubarira. Erega umugore wanjye mva nayijyanye. Nishe. Ngaho simbuka ubanguke. Ndaje. Yava. Kangabo ari kugira ubwenge cyangwa njye yaranyobeye kabisa. Nkungutanze hari ibitiyo n'isuka. Njye ngiye kubishyira mu modoka, noneho wibeshye ngutange ku kibanza, ubwo urambwira ibyo wari urimo. Kanga aho ngaho aho aho Rweme wahabonye aho bigarukira ni hari uriya muyenzi Kanga bagiye kwitera hano kuri aka kayenzi hariya hari ubona hariya Kanga bagiye gutera umuyenzi hariya mbona arimo gucuka ni aho ngaho. Ariko se Rugagi ko mbona ushaka Kanga shyira aho ngaho ko mbona ushaka kumena umva shyiraho umva yewe muhu manuraho gatoya manuraho gato manura ibiki si metero ebyiri washakaga sinzi guhaye urakamanura hariya hepfo Kangabo mbona hano kuko naho ngaho akantu kagatiyo k'amazi umva we manuraho gatoya Kanga yes ariko ndaguhenda nguhenda gute ndaguhenda nguhenda ibiki baza Kangabo dore nguyu nawe urabyumva mubaze niba nguhenze ahubwo niba umpenze nguhenda se washoye ngahe iki ndakibaza se nkibaza iki urambwira ngo ndaguhenze se washoye ngahe ubutaka n'ubwawe ntacyo nashoye ubutaka si ubwanjye n'iki ngiki ntacyo ntakibazo okay niba ari ibyo ngibyo reka nigendere oya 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 wigenda wayazanye nayazanye amafaranga arahari okay sawa ariko boss iyi ngiyi ibaye filime ya abantu bayikunda kakaba ubwo koko turifashe tugurisha isambu ya boss ubwo abaramutse abimenya ngo murifashe ngo murifashe iki oya mbabariya ni ukuri nabeshya Kangabo n'undi munsi urumva ntuzongere ntabwo bizongera ariko nibyo rero ntibizongere ahubwo tujye dutorera muyenzi wundi wa kabiri kugira ngo arebe ubutaka bwe neza tugende tugende turiya muyenzi kumanuraho gatoya ariko bamanura iki wowe reka tujye tugutere muyenzi wa kabiri hariya ubundi urebe ariko buriya wari kumanuraho gatoya oya tumanura iki oya ntabwo tumanura metero ebyiri wansabye fata umuyenzi tugende hariya uri hano reba ikibanza cy'umutuku ni aho ngaho niko sha ubwo muri mubikisha.